uze ari kutica abantu kurenza uko nguko gutinya kubuyobozi kuko aho ngo bacugwe imyaka yeze igiye kwera abantu bashaka kugira ngo barye babe buze pana ruguru imirwanya sore bari gucukura mu bishyimbo bibatabeshyira perezida arabona twashonda katwakira ifashanyo nubohereza kurimbura ibishyimbo by'abantu kuva navuka nombonye barabana barambira ibishyimbo undi nabonye n'umutarikanwa arandi ibijumba mu nkuru ntabwo ari byo rwose ni mutuvuganire turashize cyo bazima birandure kandi abantu bafite inzara urabona tuzabaho dusa ubusa urabona ari ibintu badushakira abazima nuko umuntu ari kugwara inzoka kubera kuri kure ibyo byaba ari kubikora ukagwara inzoka ugahitwa gusa nabi aya marira n'agahinda ari kujenga mu maso y'aba baturage batuye mu karere ka Bugesera harimo abakecuru ndetse n'abasaza bavuga ko bayatewe no kuba barahinze imyaka yabo irimo ibishyimbo intoryi ndetse n'ibigori ubuyobozi bw'umurenge wa Juru nubwo akagari ka Mugorore ndetse nubwo umudugudu wa Tabaro barahinze ibishyimbo byabo ubuyobozi bubabwira ko nta gahunda guca amaterasi ari muri ubu butaka bwabo nyuma ubuyobozi bugacunga ibishyimbo bibura amezi abiri ngo byere kuri ubu ngubu bikaba biri guterwa hejuru n'abari gucukura amaterasi ibyo abaturage bavuga ko ari akarengane bakomeje gukorerwa n'ubuyobozi bw'umurenge wabo bamwe mu baturage twaganiriye batangarije BTN TV ko ibingibi ubuyobozi bubakoreye bwo gutera hejuru imyaka bari bamaze guhinga bigiye kubateza inzara ndenga kamere ngo dore ko n'ubundi itari buhemye kugaragara muri aka karere ka Bugesera bari baje gutangiza umushinga batubwira ko bagiye kuza gukora ayo amaterasi ariko bataje kwangiza ibyo twakoze kuko twababazaga duti ko twamaze guhinga imyaka yacu bizagenda bate bite baduhumuriza ko nta kizangirika bagiye kuza bagacupa bazagenda batsibura amaterasi yari asanzwemo nta bintu bazangiza twatunguye no kubona rege igikorwa cyo gucukura cyatangiye dusanga wagira mu isambu ugasanga urareba naho bari gucukura aharundwa itaka aho banyura bagenda ugasanga rwose iterasi y'ibishyimbo yose isa nk'irangiye tukibaza duti ikirakurikiraho nyuma y'ubu ngubu inzara iriho ibiciro cy'ibishyimbo umuturage yaguze ku 2000 umuntu araje ashizemo abakozi baracukuye batereye hejuru agufashe nkaho ntacyo wakoze ubwo ngurimbura mukoro nyuma yuko baturanduriye imyaka uribaza ngo nyuma bizagenda bite tuzabaho dute atuye nazo ngo hari urupfu rwanzu rungu reka nkubwire wakubwira ngo uyu munsi nurye ntejo nturye ubwo ntago baba wapfuye ubundi buzima bugisige ugifite se bari ubuye nawe uturebere urebe koko reba ahantu bari gucukura we n'ahandi bishyimbo bari kugira bari kurimura kandi icyo cy'ibishyimbo uyu munsi urabona intahangana n'abapfa kukibona ubu ngubu ntacyo wabona rwose iyi sura n'ubwicanyi burenze kamere n'9/4 abantu bararyaga bakihisha ubu rero ntabwo wakihisha kandi ushoje ibi bintu rwose Kagame nahaguruke abo bayoborana barimo baramuvundira kandi twatugiye kongera kumutora twatugiye kumuha amajwi none barimo baramukorera nabi barimo baramuvundira rwose kandi abantu bacukura ntibamutora bonyine nimutuvuganire Kagame abirukane tutera ishyimbo twayihinze twayiguze amafaranga 700,000 murabizi n'inzara iriho muri iki gihe murazi tumba dufite murazi inzara twahuye nayo muri iki gihe izuba ryaravuye mu karere ka Bugesera batuzanira n'ifashanyo abaciriritse babasha kubaha ibigori noneho bafashije abantu none ahubwo barakeneye ko abantu bapfa tutariko kuko mwarese tugashaka bino bishyimbo kumuri kutwicira ibishyimbo mwashizemo iterasi rimwe mugaheraho aho byari gari ngo yanga ubwo murebye nabi ngo twabafunga ngo babajyana kubafunga ngo na perezida ngo inyenyeri indege zaraje ngo zirapima ngo perezida ngo yarabisinyiye ngo bazagende barandure ngo bacemo amaterasi ubu perezida azi neza aho yadukuye n'ukuntu yahoraga yohereza ifashanyo ntituyibone ubu perezida yavuga ngo nitugende barimbure imyaka irimo njye ndabona rwose n'ihohoterwa bari gushaka kutwira mutuvuganire mutuvuganire rwose imyaka utatinya bino bishyimbo bimeze gutya ntabwo yatinya umwana w'umuntu kumumenesha amaraso na n'ubu ni ukuri bari kumuvundira umubyeyi wacu ntabwo yakwifuza gukora n'ubundi yego tuzongera tumutore uretse abamuyoborera bayobora nabi ntabwo ibyo ababwira gukora babikurikiza bo biremera ibyabo ni ukuri bari kumusibira amayira tutamutora n'ubundi tuzamutora ariko nahagarike bino bibazo biriwe
we ntacyo dutwaye ku bwabayobozi bacu aba bayobora bari kuyobora nibo bafite ikibazo abayobozi bo hasi bavundira perezida kuko nk'ubu yatwereje impungure hambere impungure zifata abayobozi b'imidugudu mudugudu afashe imifuka ibiri ayirya wenyine aha n'umuryango wago mwegereye ba nyirasenge na ba nyina wabo abandi me umuyobozi w'umudugudu wayobora umudugudu ukennye uyoboye ibice kandi uzi gukennye keneye imfashanyo zagahaye abaturage uyoboye ahantu wajya ngo usange igitari cy'imyumbati mu murenge wose nta n'ahantu wajya ngo usange n'ibijumba imyumbati twahinze mu by'ukuri biranashize urumva ibyo byose ni ukuvuga ngo ibyo byose nibyo twari dufite twaryaga agatangaye ni ukuvuga ngo ibishyimbo dufitangaye imbere nibyo byari bigiye kuturengera muri iyi minsi dufite iri hano imbere none barabishukuye barabirangiza mu by'ukuri njye ndarangasanga mu by'ukuri wenda baramutse wenda bahagarikiye aha ngaha wenda abantu bamaze kuranda ibishyimbo wenda bakanabishyura nta kintu none byabindi dutwaye none ikibazo uyu munsi wa none dufite abayobozi dufite nabo nta n'amanama banadukoresheje ahubwo n'amanama bajyanye kuduha badukoresheje mu by'ukuri badutunguye cyane nta n'icyemezo natwe ubwacu twabanje wenda ngo tunafate babwiraga gute kuvuga ngo ukuntu batubwiye inama badukoresheje twega badukoresheje badutunguye ubundi mu by'ukuri batubwiye ngo bagiye kuducukura amatarasi mu bishyimbo wareba ukabona mu by'ukuri imbogamizi bigiye guteza ni inzara iri hagati aha ngaha hagati y'umuryango umuntu waramukomotseho nawe ubwe ku giti nk'ubu urabona abasore ibishyimbo babihaye amaboko bari kurandagura mbese nta n'ikintu umuntu yabona yanakubwira inzara imeze nabi ruri gukinga abantu ubyumve neza inzara imeze nabi pe mva byarangiye tuzamirwa n'iki se ko birangiye nta kintu kizaturamiye imbere ahangaha nta kintu uvuga ngo ukongera guhinga ni mu kwa gatatu k'umwaka utaha nawe urumva kuva ubu ngubu muri uku kwezi kwa gatatu kuzageza mu kundi kwezi kwa gatatu k'umwaka utaha ubwo urumva nta kintu umuntu azaba ari kurya ntacyo amezi abiri n'igice byawe bisigaje yonyine iyo gabonaniye kwihanganira ntabwo nabyakiriye neza njye nabyakiriye nabi ntabwo nakubwira ngo nabyakira neza ibi ngibi ni igihombo kuri twebwe nta n'ikintu ngibi natumariye hasi gafite akamaro ntawabaho gafite akamaro kanini ariko iyo bareka ni wenda bakazacukura imyaka ivuyemo turahari dukeneye akazi twari kuzagakora kuko nta gihe umuturage ahora adashonje ariko twari kuzagakora imyaka yacu ivuyemo amazi byaranarangiye nta n'ikintu twe dukina amaze rwose nta n'ubwo turi n'abantu twebwe twe ntabwo turi abantu baduciye amazi byararangiye amazi bari kureka tukabyiganaho bakanadutegereza imyaka yacu ikera yamara kuvamo bakazaduha akazi nta gihe twebwe tuba tudakeneye akazi ubundi muri iyi mvura mu myaka yacu imyaka imaze kwera natwe twari kuzadushaka akazi bakakaduhayemo tugakora ibikorwa byabo bikagenda neza ariko badakoze ibintu bimeze gutya ku cyifuzo cy'aba baturage basaba ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera ko bwagira icyo bwakora bukagira ahangaha bukaba bwagera muri iyi mirima yabo bukareba ibyo bari gukorerwa n'umurenge wa Juru ufatanyije n'ubuyobozi bw'akagari ndetse n'ubw'umudugudu aho bari gufata ibi bishyimbo byabo bakabitera hejuru nk'uko bano baturage babitangaza icyifuzo najya batugiriye neza nk'abantu babona ko turi ibiremwa kandi dushoreye inda itubaza buri kanya badashaka ko abanyarwanda tuziba cyangwa tukazikorera ibirago turi guhunga batugirira neza bakaba bahagarikiye ahangaha nta n'ubwo turi n'abantu twebwe ntabwo turi abantu barangiye kuko iyo bataza kuduca amazi bari kureka tukabyiganaho bakanadutegereza imyaka yacu ikera yamara kuvamo bakazaduha akazi nta gihe twebwe tuba tudakeneye akazi ubundi byibuze wenda babe bahagarikiye aho bagereje ibyo bamaze kurandura babyishyure noneho bo batararandurira babe baretse kubirandura kuko bisigaje amezi make n'amezi abiri yonyine harimo baramutobera abo bakorana barimo baramutobera cyangwa nahindura ubundi buyobozi kuko niwe ushyiraho agakuraho abakureho abangaba rwose abo mu mudugudu n'abo mu murenge ndetse kuri iki kibazo cy'aba baturage ku murongo wa telefone twavuganye na meya w'akarere ka Bugesera adutangariza ko iki kibazo atari akizi ariko agiye kugikurikirana agahagarika ibyo bikorwa byo kurandura ibyo bishyimbo ntabwo tukizi ariko hari icyo nakivugaho icya mbere ni uko gahunda y'amaterasi ni gahunda duhuriyeho n'abaturage iriya y'imiringoti imirwanyasuri ni gahunda nabo ubwabo bagombye kuba barakoze ahubwo ni gahunda tumazemo imyaka ibiri dukomeje kandi irengera ubutaka bwacu ari nabwo bw'abo baturage ku buryo numva rero igikwiye cya mbere ni uko nabo bakwiye kumva ko ikenewe iyo mirwanyasuri igakorwa niba baramaze guhinga
batayikoze harimo harimo uburangare bwacu nk'ubuyobozi kuba nyine itarakozwe bakarinda bahahinga icyakorwa uko mbyumva ntabwo abantu barandura imyaka nk'uko bivuze byaba ari ukurandura imyaka ariko nanone hari uburyo amaterase yakorwa atabangamiye iyo myaka ni mu gihe ntihagira igikorwa kuri iki kibazo cy'aba baturage cy'imyaka yabo iri guterwa hejuru tuzabibatangariza mu makuru yacu ataha nge ndi Imanishimwe Pierre BTN TV Rwanda mu karere ka Bugesera.